buriya rero abantu benshi ba bakunze kudatandukanya ikintu bita ubumenyi bw'ubwenge n'ubumenyi bw'ubuhanga. Yego. Buriya abana ahantu rwose ndabasaba bahatega amatwi. Buriya ubumenyi burimo ibice se cyangwa ibisata bibiri, harazamo igisata cy'ubwenge. Ubwenge ni ubumenyi kamere bushingiye ku mahoro n'imibanire myiza mu bantu. Naho ubuhanga ni ubumenyi buhangano bushingiye ku bukorikori. Sinzi niba iki kintu ndakugora rwose. Nta kibazo, ndabyemera. Ubwenge ni iki? Ni ubumenyi kamere bushingiye ku mahoro n'imibanire myiza mu bantu. Noneho ubuhanga bukaba ubumenyi buhangano bushingiye ku bukorikori. Nibyo tugiye gusobanura. Buriya impamvu mbyita ko ubwenge ari ubumenyi kamere ni ubumenyi wigishwa n'ubuzima. Ntabwo ubwenge babwiga Harvard, ntabwo babwiga mu Buyapani, ntibabwiga hehe. Ni ubumenyi wigishwa n'isi, wigishwa n'ubuzima, budasaba kuba ufite degree, ufite impamyabushobozi cyangwa impamyabumenyi runaka mu bintu bihe, ariko nyine bushingiye ku mibanire y'abantu, bushingiye ku mahoro mu muryango mugari utuyemo. Noneho ubu buhanga ukabona umuntu ni umuhanga muri architecture, ni umunyabukorikori, ni umuhanga muri siyanse, mu buganga, ni umuhanga mu bwubatsi, ni umuhanga mu bukanishi, mu mashanyarazi. Inzego zose zitandukanye abantu babamo abahanga murazizi neza kundusha. Utumye nibuka imvugo ari umuntu ejo bundi wayimpaye, y'umuntu ngo ushoboye ariko udashobotse. Urabyumva? Yaravuga ngo umuntu ushoboye udashobotse, uwo ari umuhanga ariko abuze ubwenge, ngo aragora kurenza urugero rwiza rw'ushobotse ariko udashoboye. Nibyo rwose tugiye kujyamo. Niyo mpamvu nasabye abantu ngo ahantu bahumve neza. Ubwenge rero ni hahandi umuntu ashobora kuba atari umutekinisiye mu bintu runaka, ariko akaba ni wa muntu abantu bakimbirana bagira ikibazo bakavuga ngo ariko buriya twifashishije runaka ntiyabikemura, kandi koko bigakunda. Ariko umuhanga we, umwana ni urugero mu rugo iwabo, ashobora kuba ari umuhanga mu bwubatsi, ari umuhanga mu bukanishi, ariko akaba adashobora kwitegereza se na nyina ngo amenye ko harimo bomburi bomburi. Yego. Ngo amenye ko urwo rugo rurimo rututumbamo ikintu. Ariko ni umuhanga muki mugawe muri domene ye abarizwamo. Kuba kugira ubuhanga birakenewe, ndetse cyane no kugira ubwenge bikabuko. Ariko aho kugira abahanga benshi tudafite abanyabwenge, ahubwo byaruta tukagira abanyabwenge abahanga bakarurira. Kuko dore impamvu iyo abahanga ari benshi ariko babuze ubwenge babyara icuraburindi mwisi. Buriya aba bantu bose bagiye bategura ibikorwa bibi ku rwego ndengakamere birimo nka genocide, yaba yakorewe Abatutsi cyasi yakorewe Abayahudi. Aba bantu bose nta muswa n'umwe wari urimo. Aba bantu bose bari abahanga mu bisata bitandukanye by'ibyo bize. Ariko kubera ko ubwenge ari bwa ni bwa bumuntu, ni wa mutima nama cyase wa mutima mana ukora neza. Yego. Buriya niyo mpamvu urugero uzabona nko mu buyobozi buriya hakenewe abanyabwenge kurenza abahanga.
buriya niyo mpamvu ubuyobozi se cyangwa ikizwi nka leadership ari cyo kiyoboye isi kandi koko ababigenye gutya aho mbona bataribe uzi impamvu batibeshye buriya abantu babahanga bose uramutse bakiza ahantu hamwe nta munyabwenge uhari wo kubayobora ngo ibintu bihumuro ubarwana babimaraniramo kuko buri wese ari muri ndakomeye ubundi suyu arama mabwiriza akomeye kundusha ubundi suyu warankoresha ubundi ureba ahantu abahanga banabera babiyo batuzuzanya buriya abahanga ibintu bakora bari guhimana buri wese agobe kundi umutego kuburyo kutegura bihinduka ikibazo yego noneho aha abantu kujya abantu batakaze bashaka ibisubizo ahubwo bagatakaza igihe bashaka uburyo buri wese ari bwirwaneho ari bwidefande ku ngingo yo kujyoyerekane ko akomeye niyo mpamvu rero kenshi nko kubayobozi bakuru abibigo babibintu runaka ntabwo burya bigombera kuba ibyo bintajemo yarabyiza buriya hapfa kuba hari abatekinisiye bakora neza uwe yabaha umurongo kandi bigakunda reka nguhe urugero ubu muntu umwe yaragiye akora GPS undi akora black box undakora mapine undakora moteri undakori ariko umunyabwenge abiroye aravuga atari ku buhanga bwanyu nta kuntu twabushyira hamwe bukabyara ikintu kikitwa indege cyangwa imodoka urumva ahantu umunyabwenge abera hejuru uburyo y'umuhanga kuko akenshi umuhanga kubera iryo sumbwe ryo gushaka kuganza cyo gushaka kudomina abashaka guhatana na mugenzi ngo amwereke ko ari hejuru ariko iyo hari umunyabwenge ubareberera arareba akavuga tari kuho kugira ngo ubu buhanga bwanyu ubuhinduke ikibazo buhinduke kubirwaniramo aho guhinduka igisubizo mwese muramutse mushyize hamwe ubu buhanga nta kintu bwamarira abantu iyi si rero akaga yagiye igira abahanga benshi kurenza kugira abantu bafite ubwenge uzumva nkuriya wakoze imbunda ya AK-47 we yaricujije ngo yaza kumenya ko yari buzamara abantu nk'abimara uyu munsi ngo ntaba yarayikoze urwo ni urugero rwiza rw'umuhanga cyase hitire ni ukuvuga ngo umuhanga aricara akavuga iti reka nkore imbunda ariko nta bundi bushishozi afite bwo kureba ikiyo mbunda ko zishobora kuzakora w'icyapfa nuko yayikoze akayimurika hakabaho imihango abantu bakavuga ijambo bakanywa amazi agahabwa imidari bakamusingiza ariko iby'iki ishobora kuzaramira mubi buriya iyi si bayifite abanyabwenge benshi kurenza abahanga ntabwo abantu bagakwiye kuba bafata mikoro yose ngo bayashyire muri ibi bisasi ibingibi batera ahantu igihumeka cyose ntikizongere kuhaboneka ariko umunyabwenge we areba igishobora kuboneka nyuma y'icyo akoze bimwe bavuga ngo umuntu ashaka kureba igihuru kikavamo igihunyira ukiraho yego ubwo tubwire ubuhanga n'ubunyabwenge byakuzuzanya bite kugira kuko urumva byose birakenewe cyane urakoze cyane rwose byakuzuzanya bite ese birashoboka ko umuntu yabigira byombi bigatanga umusaruro cyane ni nabyo narimvuze nti ahubwo iyo hari kimwe gusa byaba ikibazo biba byiza kurushaho iyo byombi bihari ariko nanone bikavuga ngo amaburaburizaho kugira ngo habure ikihaburike kuko kubura iki hakwangirika byinshi kurenza uko habura iki ngiki abahanga rero iyo bashoboye kuba bari kumwe n'abanyabwenge bakabumvira ibintu babishyira ku murongo
bigatanga umusaruro n'urugero ku nzu ukora amabati si ukora amatafari ukora amatafari si ukora inzu niba rero ukora amabati ari ukwe ukoze inzugi akabukwe ukoze sima akabukwe ariko noneho nyuma yaho bakabihuza bigatanga umusaruro yego icyo ni ikigaragaza ko haba habonetse umunyabwenge ubihuza akabiha umurongo kandi bikagenda neza uzumva ari ibintu abantu bavuga bita ngo ni igipimo cy'ubwenge bizwi nka IQ yes. intelligence conscience cyangwa se quotient intellectuel mu rurimi rw'igifaransa noneho kumva baravuga ngo uyu ngo afite ubwenge ngo ku gipimo runaka buriya kiriya si igipimo cy'ubwe ahubwo ni ubushobozi bw'ubwonko mu gufata mu mutwe kuko twabonye ko ubwenge ari ugushyira mu gaciro ubwenge mu bundi busobanuro ni ubumana ubumana ntabwo bupimika mu mibare mw'abantu mwe rwose bene imana mu nteza amatwi ugasanga ngo umuntu ngo ngo afite igipimo ngo cy'ubumana ngo 80% ngo urumva ahantu byageze n'ubumana bwapimitse mu mibare bupimika ku minzani ahangaha ni hakaga kaziye ubundi icyagakwiye kuba cyitwa quotient intellectuel cyangwa intelligence conscience n'uburyo ni capacité n'ubushobozi bw'ubwonko mu gufa kandi kuba wowe mvukiye ufite ubwonko bwafata byinshi kurenza ubwansa b'Imana ntibisobanuye ko umurusha gushyira mu gaciro oya hari abantu batabasha kuburuka ngo bafate ibintu mu mutwe ari kugasanga ni abantu b'abanyabwenge bashyira mu gaciro iyi rero kibita IQ n'uburyo ubwonko bushobora kubika gusaving ibintu byinshi mu mutwe ntago bisobanuye ko iyo IQ ari ukuba uwo muntu azi gushyira mu gaciro se cyangwa yifitemo ubumana kurenza abandi hari abantu benshi baborotse baraza amaguru mwibase ariko basohotse mu buzima bwo hanze basanga byinshi mu byo bafashe mu mutwe nta hantu bikora hari ikintu wakunze kuvuga cy'ubwuzuzanye hagati y'ubuhanga n'ubwenge urakoze cyane ibi nibyo abafaransa abandi bagaragaje ko bidatanga umusaruro nyine science sa conscience bakagaragaza ko urwo ni urugero rwiza rwiza cyane rugaragaza ko kugira ubuhanga ariko udafite ubwenge bitera ingaruka kurenza uko byagateye igisubizo ni ahandi uzasanga umuntu wize wahawe bwa buhanga nurese turabafite n'urugero reka dutanga urugero rworoshye dufate ikintu cyitwa ruswa ruswa twirirwa cyakora n'aba bantu bahora baha ibintu ngo babigeze kubo bigenewe ubu kuba umuntu yahawe amafaranga ngo yageze kuri rubanda nyakabyizi rwakoze VUP yarangiza akayarya ibi bigombera kuba umuntu adafite ubuhanga ntabwo abantu muri societe habuze abahanga ahubwo harabura abantu bashyira mu gaciro ku bwinshi nk'uko ubwinshi mu bahanga tubufite kuba umuntu yagutuma iki kintu kijyana kigeze kuri runaka noneho ukananirwa kubimuha ibyo bintu bigombera technique no kuba udafite PhD reka ntange urugero ni ibintu abantu benshi bazi umugabo witwa Leopold wa kabiri dukunze kumugarukaho cyane no abantu bazashake ibaruwa ye bayisome cyangwa mumbwirwa ruhame yabwiye abakozi be igihe abapadiri na missionnaire igihe bazaga muri Afrika hari ikintu havuze muri iyo baruwa abantu ndatekereza ko kuri ubu bifitwe na benshi abantu benshi iyo nyandiko bayifite hari ikintu havuze ngo abana abanyeshuri ngo bagomba gutozwa kumvira abamissionnaire urabyumva
bagomba kubaha ibyo mubabwira mu ishuri ibyo yabibwiraga abapadiri baje baje hano mu muri Afrika hano hakurya muri Congo ariko ibyo nibyo byabaye hano iwacu ati mugomba bagomba kubaha ibyo mubabwira mu ishuri ijambo rikomeye ntekereza ko abantu umenya badatekereza ikintu ginateye umujinya cyangwa hari nicyo nicyo nari ngiye kuvuga abantu bagira ati yarababwiye ati mubigishe gusoma ariko ntimugatume batekereza ngo bamenye ubwenge bamenye iki nokuva mubigishe gusoma bafate byinshi nka robo umuntu gasanga yarunze matiyeri bitabishyano ryose mu mutwe ariko wamuha akantu gato gusa gasaba gushyira mu gaciro aho kugusubiza akakubwira ngo reka mbanze nge kureba mu gitabo icyo bivuga none se urumva uwo mutu utarakoze none se ibisi byo dufite mu bihe bishize ubwo njya kuba wa perezida wa Repubulika yajyaga gufungura ishuri rya siyanse hari amagambo meza yababwiye nakunze ngo mukoreshe uburyo muha abantu ibikenewe aho kubarundamo byinshi bidafite umumaro urumva nk'iyo nteruro ukuntu urumva ko yavamo igitabo irahita igusha kuri ibyo Leopolo yavuze byo kuba batubikamo ibintu byinshi ariko bidafite ahantu na hamwe bikora ati mubigishe gusoma ariko baturundemo nka mashine nka robo ariko gushyira mu gaciro ntacyo oya no gusoma urumva no gusoma ni ugusoma hari ukuntu usoma ariko ntiwumve icyanditswe kiri mu cyanditswe none se ubu turabyumva se ubona tuse dufite ubwenge mu mirimo dukora mu kubaho muruza amakimbire nitwe tuyateza kandi mu bintu icyo twibutsa abantu ntabwo Afrika yabuze abanyamashuri bimwe bavuga ngo akatabuze mu rutoki n'amakoma Afrika abanyamashuri irabagwije ndetse ku bwinshi ahubwo Afrika irabura abantu bafite ubumenyi bugendanye n'icyerekezo yifuza kugeraho nari ntamukanye nari ntanze urugero ku bintu byitwa ruswa ariko ugasanga umuhanga arakubwira ngo hanyuma ngo kugira ngo dukemure ikibazo cya ruswa ngo nuko twubaka systeme ngo abakozi ngo niba ari abasaba akazi ngo niba ngo bajye bakora online ngo uyumva icyo gihe none nkaho online yikoreye online se n'ubwanga mugari urumva okay tuvuge ko binagikemuye ariko subwo ko bikemuye online ni kamwe mu duce dutoya dushobora gushyira ibintu ku murongo ariko nubundi uramutse uri inkunda mugayo iyo online wayikoresha amanyanga nicyo nani ngiye kuvuga tuvuge ko iyo online system yishyizeho nk'uburyo bwo gukemura bwo gushyiraho urusika rukumira utanga n'uwakira sibyo ariko subwo ukemuye cya kibazo kiri mu muntu bwa bushake bwo kwa karuswa no kuyitanga mu gihe ubwenge bukemura byombi bukiza umuntu